Alo. Alo. Watwibagiye hehe? Nazamutse harya ku gasoko. Ewa, namugira inama wahita utebuka faster. Habaye iki? Oya, nta cyabaye, gusa tebuka utarahomba. None se Kazu, Alex yabaze ihene? Ugize ngo Sha, ntabyo ihene mwana, uzi ko tantine yakuguriye headphone? Reka sha, wibesha, yazinguriye. Eh, yazikuguriye, ariko ngo hari indirimbo ashaka kuzajya ucuranga. Ngo ncuranga ni iyande? Nyirayo bamwita Violine Music, iyo ngoma ye bayita Derira. Oh, nashaka mbwire gucuranga alubumu ye yose. Alo. Alo. Ako tuzi kuri nkuru y'uki mwana. Wabibonye ute? Nta mukobwa n'umwe urirukaho ngo mutandukane utamuriye. None se ibyo ngibyo bihuriye n'inzuki? Ahubwo so bitandukaniye ni? Ahubwo se urumva bihuriye? Sha, twinakubeshye, reka nkubwire, nawe ubwawe sirahita kuvuyemo, menya wahita uba. Ugize ngo Ubwo ndavuga imbora. Sinzi niba uri kumva uwo muntu. Alo. Alo. Ariko uzi ko nawe umeze nk'umuntu ufite ihungabana mwana? Habaye iki? Uzi ko cya gihe igihe mama yaguhamagaraga wese umwitaba ngo karame chéri? Sha mwana, byihorere, kuva Ivona Nyanza iyo umuntu ahamagaye ngira ngo niwe. Ugahitamo kumwitaba chéri se? Cyane rwose, chéri. Gashirira amenyo, papa ntiyagufata, sinzi ko uramukira. Alo. Alo. Twibuze ubwanjye ntutahe. Habaye iki? Ariko twikomanuka turi abahungu babiri tuvuka twenyine, amajipo n'amakariso mu cyumba cyacu byaturutse. Kigwe Tarisa, wambaye ukabimishira mwana. Ngo mbihisha, papa yabitoye kare, ariko ngakikubona ngaragukubita ku buryo uzajya ushaka guhamagara ikandika kompoza. Yampaye inkuru. Alo. Alo. Ariko twi ubundi mugabanyije ubuturage mwabiki? Byagenze gute? Oya, ibintu byose bigomba guhinduka. Ibiki bihinduka nyine? Uravuga ibiki? Ariko ubwo uzi kumva umuntu w'umusore ari gucuranga weko weko na kafu kafu? Eh, cyane rwose, ziriya ndirimbo ubundi zirarenze. Ah, tuwe nta mirengere mbonyaho, ariko ubundi wari bwumve Derira ya Violine Music. Ariko mwajya mureka gukabya, weko weko niyo Derira, urumva bihuye? Oya, ntibinashoboka, urukumva byahura gute? Wowe igora unyarukire kuri TikTok usearchinge Violine Music, wiyumvire challenge z'ingoma ikoma. Alo. Alo. We Sarisa, na sister ugira mana? Eh, arahari cyane. Nese kubuta amapasi? Pasi yo nayigwa, ariko kuri condition imwe. Ngira numviye condition. Icya mbere ni ukumuha amafoto yawe, icya kabiri n'amafaranga ya megabyte. Arakorezwa mu isenga kujya kwa gazi ziriyo. Alo. Alo. Shaka ibintu, ubwa mbere nabonye ko inzoga zongoza. Byagenze gute? Umva ye, ubwo se wibagiwe ibyo waraye ukoze? We, nabyo nibagiwe, ariko nawe ni ukuri gukabya. Ngo nkabya, ririya cupa wakubise uriya mupolisi? Ugize ngo Uzi ko inzobe yahise ihinduka igikara? Sha, ni akazi ke wana, kubana natinze mu kabari se nakoze urugomo. Ntabwo wari wakoze, ariko wahise urenzeho urugomo. Ariko uzi ko biriya bintu amategeko atajya abyemera? Sha, nabikaze wana, niyabona amafaranga turayabaha. Muyabaha nyine, ariko uzi ko kuba ubona waravukiye mu bakire nawe wibona nk'umukire? Yampaye. Alo. Alo. We kuri ya telefoni yawe nini hari umuntu umaze kuguhamagara, mubwira ko udahari. Ugize ngo Yewe we, cyangwa ni mabuja? Byashoboka, numvaga ari ijwi ry'umumabuja, ariko sinabashije kumenya icyo yagushakiraga. Ariko sasa nukigize nkana, ntuzi ko dukorana product ivamo amavuta y'ibisiga se? Ariko urakirarira nka mbere mwana. Wowe nabyo kwirarira, erega Kigali dukora akazi keza. Kandi yahise ambwira ngo mubwire uwo mushumba wiwe atebuke, ngo inka zabuze umuntu uziragira. Wowe ntabwo ari umushumba w'inka, ni umushumba w'umupasiteri. Alo. Alo. Ariko shakazu, kuki usigaye warigize umuntu uri high mwana? Eh, cyane rwose, erega ndarenze. Ubundi se ubona turi kuri level imwe? Umva mwana, ibyo ntibindeba, ariko njye nkwiyame pe. Umva ye, ariko bakuroze. Wenda bandoge cyangwa babyihorere, gusa icyo nkubwiye cyo twaserera. Twaserera, ahubwo nanjye icyo nkubwiye cyo, niyo waba wanyweye ugwa mu maraso narukuvomamo. Okay, nari gusa njye icyo nshaka kumenya. Akumenya umenya ibiki? Mbere yo kumenya gitera ujye ubanza umenye ikibitera. Alo. Alo. Umeze ute twi? Eh, salama Kazu. None se mwana, mu mujyi bimeze bite ko udaheruka kudusura? Shaka kazungu mwana, byihorere, ubuse mu cyaro nibagireho yiki? Ako twiri mwana, ntukavuge uko. Ubu se na mama ntunamukumbuye basi? Okay, naribuze kwibuka umunsi wurize naribi. Ariko twi mwana, ntukamere uko. Ubu nturi kubona ko iyi minsi ari iy'ubukene? Shaka kazungu mwana, byihorere, amahirwe yanyu nuko ari mu cyaro, uzi twe mu mujyi noneho. Ariko twi ababyeyi bakoze uko bashoboye barakurihira urangiza kwiga, none ubonye akazi urabirengagije. Sha mwana, si ukubirengagiza, nabo babanesha umutwe hato ng'umunyu ng'akawunga ng'umuceri, ibyo ntabwo nabishobora pe. Wambwa. Sha, ahubwo n'ubu papa aritonda. Ugize ngo Njye mbaye ndi nk'umubyeyi wawe nakuvuma ku buryo imodoka yahita igutsinda aho ngaho ku muryango w'igipangu. Aro. Aro. Ariko twiuzi ko nabonye ko nta n'isoni ugira, mwana. Byagenze gute? Oya sha, naba n'ubwa mbere mbonye umuntu banegura nabibone. Nese Risa, niba atari ibanga, mwana, wambwiye. Uribuka cyagihe turi muri bwa bukwe, igihe wajyaga kongorera tatine wa Dani? Eh, cyagiye nanjye kumwe n'abanyonzi batugaburira. Nose bitewe n'ukuntu wanukaga mu kanwa, ntiwabonye ukuntu yahise afata ku mazuru ye? Wese Risa, kutandabuye, mwana? We nabyo kukurabura, ubu se hari igihe uba utari kunuka mu kanwa? Reka reka, nuko ejo nibagiye kwiborosa, naho ubundi mu kanwa mba meze neza. Apu, wowe niyo wakoresha raclette, icyo gifuka nticyavamo. Aro. Aro. Sarise we. We ntabwo ariwe muri kuvugana, buretse kunkupa. None murambaza iki? Okay, nose man, wowe urinde? Eh, uravugana na Kazungu. Yego Kazungu we, nose Kazungu, niba bitakugoye wangura ijanga nk'icyatanu. Gahabwa ubugoro. Aro. Aro. Ariko twi uzi ko hari ibintu mbona nkumva nasara. Ninde wapfuye? Sha mwana, ni amarorerwa. Nimugoroba umusirikare yaje gutereta mu rugo, ninyura numva abwiye mushiki wanjye ngo ateye nka gerenade. Kabisa, ubundi sister wawe bitewe na ziriya nyinshi afite ateye nka missile neza neza. Ariko twi kubera kubona n'abasirikare usigaye uteye nkabo. Shaka Kazungu, byihorere, mbwira inshuti eshatu mugendana, mubwire uwo uri we. Umva ye, ubwo rero ugiye guheraho wirata. Wowe ntabyo kwirata, erega ndi umusirikare. Yego umusirikare we, wowe ubanza uri uwo kubwo abacyuye igihe. Urimo satani. Aro. Aro. Ariko twi, urubyiruko rw'iki gihe mwikanze iki, mwana? Habaye iki? Ako twi, wowe nyamabwa twakuranye ngo washatse umugore. Eh, cyane rwose, tumaranye iminsi 2. Ase nyabuninda yawe ntiwari uyishoboye, none ufashe umwana w'abandi wari utuje utekanye umuzanye mu miruho. Sha, ntaby'imiruho wana. Hanyuma se wowe uzamushobora? Namushobora se njye kumutwara ku mutwe? Urimo Ku mutwe shika muzaba umbarira.